abahe nuko mukinye osa iheme nabagarukamo revolution na zafi silaskas nawe no mukinye video king ku ruhande tutangira grill snacks igice ni kabiri hamwe na video king bana mwarebye rimwe muri munyungu nababwiye kumenya ko muri munyungu rero iyi ni kabiri bimeze bite baruza pitare video king ku ruhande nabandi bene dutangira kabiri ya grill snacks hamwe na video king tutangiye dute baby yewe sheri sheri dutangiye no gifungura ni karibu karibu nari ngukumbuye we karibu sheri umba magambo bagani hano ehe icara sheri you're welcome uraki uhawe ikaze sheri I just know you're not going to stay long you know my ariko bahari hati yeye kinini ntaherwa kukubona mwe nina gukumbuye kuki fata cyo farano bika nafite ukuba ko nshobora kuzana ngo bone papa wawe ni ikibazo umba ariko papa nawe uhari umuri yagiye mu kazi umba ariko mbwire ndababonye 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 sha muganda ndababonye nuko muri kuganira mba kumbwire ndagukumbuye kabisa ndumba cyako gusoma mwanywabye ntashungi igiti ni cyane ntagusoma seri ihangana imyegere ndumba ndakakubita ushaka iyi bizu imwe nya America impande bamahanga inchinwa nya pani seri bizu ubumweyo muri saro umba umukubuzi afatiyeho aboka aguruka we What are you doing? Urimo nakora ibiki? Ndimo nakora akazi kaje bw'umuboyi wo mu rugo gumba bari unyihanganire. Arongera? Genda nyine genda ndaza kubyikorera. Oya na. Ndibyo nshaka gukora hangana nshaka gukubura gusa. Ntabwo handi ndibyo gukubura. Okay. Cyaba none. Aguruka. Leave it. Bireke. Ndaza kubyikorera ku giti cyanjye mu nyuma. Ngubije ngo ki? Brado mbisi binavuze ngo suri kubyuma neza bitariye. Arima amenyera kana kamuza gukora akazi kanjye. Urukumyo? Hago kwa menye ngo nshaka gupfa cyangwa uri umupfu. Toka genda. Eh sawa. Bwana mbisi uri mutipe mwana. Ngomba kumbwira shiri. Ntacyo ngo bizu aragaruka. Amasaha ntago ziraje bemeretse shana bizure kandi ngo munsomana amasaha mukanya za stade bazigeze muzi haze kurya haguruka yego I not through with that bese uri seriye kubyiri gukora na uru cyane hangana ngo gifite ko mbwiye ngo ugende nabande kandi ugende yewe se shabretse we ngomba mara bese mu bintu mubitekerezeho ibi kitse ko nta nuntu kimwe twitayeho ngomba kumbwire toka mushende ngomba ratabyombe neza ikiza nawe Demand na kwenye kumbi kana kuhivi bini. Demand iwa za ABC, CD, evening. Hivyo ngeje kujenga mwanamume na kisa au mnyanya tangu yana mguu zukuri. Namu cha. Not interested. Na kujenga mtu kita yeho. Not one of things to do. Hivyo na kwa tuvitia juu ya kukuara, tumbara tu visa wigiende. Toka. Tuvitia tunawe abadhi lesa inzani. Wako na wanaona habisi mwanamume kwa na mwanamume mtu mani misuri zoe kuhama na achele kamera kani yende. Sina hii hanga no yende direkti kisoma ni. Wigo tu matunda soma na toka. Kamera kwa muri yohere Nago munsoma nariko tu. Are you sure? Usiriye sasinga. Uri amukozi wanyagiye. Arakomanda. Ndapfuye paparaje gucunga aragarutse ntaga ari papa. Mana ushimwe si papa. Ushimwe si papa we. Ehe. Aza gushaka ibyo atabitse. Mu nyubako atabitse. Ucunge neza witonze. Turi gutangira iki ngene snacks nicyo ni kabiri. Mhm. Yewe. Ehangano uhaguruke gatoyo hari utuntu cha muri iyo ntebe ihangane urumva ka ntumenyere ajye umva mu nzira egura amaguru hasi wawe ni wanje haguruka we iki looking for uri muri ashaka iki mama ndi gushakira amafaranga yanjye na time muri iyi ntebe ihangane mu nyihanganire kabisa how much is it nanga he haguruka umva nako bikureba mu soko bwihangane ni makeya uka go and come back later haguruka agenda uze kugaruka yashake mu nyuma ntari mu ntebe umva ndashaka nako nyasiga mu nda yatwara umva bari ntago mwe mwihangane kandi mugomba manzi yashaka Yewe nanga. What is it? Nanga he? 200. 200. Akira mwishyura ariko reke nkubite iki bizu. Are you satisfied now? Uri shimye noneho. Bete sha. Reka mbande ndeka amafaranga ari maze. Why are you sure this money? Ari je amafaranga bataroroje nari. Urumva ihangane. Ndana uri zina kuretse reka amafaranga zaroroje nari wa mujinga uri hagubana. Duroroje nari. Ye sabwa ni mazima. Reka mbareke mu ariko ntago munsoma na tu. Nago munsoma na mbabeshe. Munsoma nyina bana rasazi. Seri berangge, tak nubita bizu, leka sha. Abaya bundi bosh. Aguruka. Aguruka. I thought you said. Ina aku gie ngo, uwanje le kuswe kutembera anga hawa je nda jenda siwa. Romban je kuri toilet hangani, hangani je toyi romban hume nyere. Araka wazi je kuchemur. Aboy. Uye mukozi wanyo. Uwanyo. Mufiti mungi enji. Imagine the nonsense. Romban je asanyi mbara mukuru mushen. Masani kufuga na mahombu wa jenda ba, nui bino biose, numujinga sinzi. Ucunga sha muzi hari injiye muzi haraje nyamara mu nyubako hari indyangu urye muzi nashaka abantu mu bindi umukobwa we rekada
umukobwa binda mu nyanga inyubako barimo ni nyamuzeyi paparaje namwumvise paparaje namwumvise chau tibika chau papa namwumvise chau itindane nyuma hari nyuma ariko muza yakubona ngino mwerekano ugeje mu cyumba cyanje rumba ya mu cyumba ntabwo aje yinjiramo irukanka cye mu cyumba cyanje bantu shimwe haleluya haleluya reka negure mzee azi asanga na kibazo umukozi hanze abahale arasanga ndimo ndiga yewe yewe udapfuye ikisi uwishwa nikira ihangane bobe uri muzima ko uvuga gutera umutima neza nuranganze uranganze mbye bari banyu mama shitwanye rambwiye ngo muzee yagiye katubagaruka na kibazo so go back at subira muri sara wicere nta kibazo uko icere yagiye muvandimwe humura ibintu ugende wisanzure mu nezeze uko biti bibiza umwaye nari bi so none yende hari uwe free umbe ko wizanye bikize wizanye wisanzuye urumva bishimisha kabisa nta kibazo ka urakoze cyane urakoze umwana muto urakoze yego man fata peace yo yego shaho niba abantu nkamwe ni duzo dushaka yego mwana bye yego haleluya kabisa yego yego iki sihangane ku nkanga shafu bacya afite ubwo nakubonye muri kubita n'ngo uri bukubitwe uyu musore kabisa n'uyu umusore n'uyu eh mukobwa wanjye papa wiye urakaza neza eh muza kuba genda hanagura imodoka mushenzi ukanka hanze wowe fasi tunguze yego hanagura imodoka muzendaje nzi hanagure ndazihanagura ntaribi ndanagura imodoka umuginga araza ashaba amubwiye ngo muze yagiye aza munyi bakatubatse umushenzi arekera nka boss mana weyo kubinda uza kubinda yabindu yu boss muze afayo umpombe pombe yenda tawe cheka kicenge ikintu kicaye wacho yego bite mwe jorgiza nyakuba jorgiza gutse mushende mwiri wariko I'm actually I came naje hano actually ne beshe umpa bwira uchi kimane gikindi ko mwira je we urukata mwira rugize n'urwaye rushende papa no papa nijoro turyamye ibintu zaryoshye yewe haguruka gucunga sa aguruka ryama nk'umupfu niyo wamukoraho ntiyumva aryama nka bosi gusa kaguru yagashyize ku kandi reka nkwereke rero kukurura reka dasine habari reka utancokoza cyane n'ifite ibitotsi ntumenyere haguruka ugiye guhura n'ibyago haguruka ariko uyu mushenzi wamuhoma buretse sha nkwereke afata iki cunga neza witonze bantu bakuru afashe supaguru imwe bashyira ku nkweto bagafatashe kugira ngo uyikureho bisaba iki iracyenda nshyashyira funitse mbya y'inyarwanda supaguru ni inyarwanda dutunga neza ni ya yindi dukoresha bucya bisanzwe supaguru akubitamo igishinge umuginga arasinzi agiye guhoma he mu mazuru ku maso cunga sha neza witonze cunga neza witonze gake ashyira ku munwa mbye ariyo usinzira ukarwara gripe uhita ucaho nta nubwo wirirwa ubaza ngo tsereka da uhita unyuraho ahoma mu kanwa umunwa arawupfuka wose na supaguru kugira ngo izaveho rero bisaba wiruke userere uvuze induru usare ebara nuko filimiraha supaguru ayikubise ku muginga araryamye zirasinziriye amasani mu gicuku ikindi gihe You will learn to keep your mouth shut. Uzapfunga umunwa wawe utuma utavuga uvuga ibintu biri seriye biri ngombwa kuvuga mushenzi
umuntu wari wapfutse kugira ngo ujye uvuga ibintu bizima bye ibipfuye bureke umuntu ubireke burya inuma yabwiye ahandi ngo huguha wirukanka ninga cyane ukayimara ubwoba nakubwiye si ubu yibukeye rero aguruka araryamye shadore mu munwa dutoto umuntu wajya urafata urupagura agenda ikuma bajya kujyanye kwa muganga ntabwo iminwa ntabwo bayitandukanye ngaho ahondi ngaho ndakubwiye dore umuntu ashaka bagiye barawuhomahoma mbye uragenduraho mwa mbye umugingo arabyuka mbye ubyuka ashaka yigorore abanza atiza subuye atangira subuye tiza mbye mbye tiza ariko umuntu ntabwo uri gukora tiza guhaguruka ngo uhumeke guhaguruka ngo reka da sinahabare ahumeke ndafuye jada tawe yoyo umuntu areka ibi bisohoka umuntu adodo arakureka ehe sinahabare umuntu wafatanye yewe umba yewe nafuga reka umuntu wafatanye nakubwiye filimi iraha muri munyu tugaruka hakuno muzehe yewe data weyoho mufate cyane ndimo ndabiha umugisha yego shana bomba muzehe yego muzehe yewe fe may this journey we have come to your farm before yewe na journey twaje hano nk'umuryango we shall find yam kugira ngo tumenye neza maize and whatever ingredients we need ukuntu bibyiha ni wawe hameze uko byameze kose mu minota kandi mike come to do icyo tuzaga tujya no kugira ngo dukore ni ukugira ngo but a tradition passed down to us by our dushaka dukore ibintu bijyanye n'imigenzo cyangwa se nk'imico yacu bisanzwe dushaka kugira ngo pass it down to their own children tumenye umukobwa w'ukuntu ameze abana bacu bahure bamenyane bye umukobwa uwo mungu wanjye arahangaha ni mukuru yarakuze urabona ko ari bogari yeromba has come nkuko yaje to seek your own daughter's hand in marriage twaje kugira ngo dushake umukobwa wacu wawe umuduhe atubere umukwe barya bavuga ngo umukwe rano mukazana journey shall be successful niyo mpamvu twe twaje hano tuzikiti turi gukora bizagerwaho insinzi tuzayigeraho kabisa umukobwa wawe niyo twaje kugusaba umuhungu wanjye we nako yambaye timu na ncongo urumva ubwo ni umwanya umukobwa wawe namukimubona bakimubona arahita navuga ati kubera satisfied jacques sebute namusatisfied ndamwishimiye he will make me to please and sing away yewe none reka nkubwire gasitin we come and share this colano kwata shatu tuntu mundu utambaza abandi barye urumva gabura shara gabura barye ye mwakire murye kabisa dusangire nubwo ari nyine kwibonja nk'ubonja umunyobwa rumwe rumwe nyine nk'umuryango ariko umukobwa bamuguhe tu umukobwa baramuguhihangane muzetu turutubyoshye kuba turyoshye rero n'umukobwa uramutanga yewe Jififle where is her daughter umukobwa wari hehera please let her come and greet us at muhamagare aze dusuhuze kabisa dukeneye ko atuze n'umukwe wawe once again you are welcome to my bomba nakano ngire nsubiremo mbabwire nti murakaza neza mpabwe ikaze there's no point crossing also that bomba nta mpamvu nini ishobora kuba yatuma mimi umuhukobwa wanjye cyangwa tumwanya taza ngo basuhuze ntabwo byakunda ndamubaha kabisa yego turabyumva nyakubahwa ye siwumva haguruka yewe haguruka we mpura wicaye gusa aguruka mwino hano yego bose suhuza abantu wa mugingo muraho neza barakishimiye haguruka yicaye sha haguruka kana keza bomba ngende ubwire umukobwa wanjye aze ubundi asuhuze abashyitsi be baje kumusura mubwire se abasuhuze ndamubwira mze ngiye kumubwira azasuhuza abashyitsi gucunga da bebe yo mani yayo ari yagiye arababonga noneho we urumva yagiye arasinda wagira ngo yazirayemo kandi arabyutse dore ye bobu mani ya bobu yo alaviolo kabisa umva amagambo bobu yo shala safala I don't know what to give in this nation kabisa babwire yo babiloni ni feshi roma aba babiloni ni feshi mani yo I love you kabisa love you
Baby, I have a bond and I could be a Suboy. Never know which Abashitibaja Yango Sumokuja Kuram by Yuzumukova Umeza Kucha Suboy. Mama Lukweyo, Mama Lukweyo, Papa Lukweyo, Nani Gomana could be a Bobuyaje. Aha, Fatira, yo. Ah, Suboy, that way. Papa yokweye naza ningo mama namabwiye uyu muna maze gusinda rwa murenze hari ukuntu abigenza ye wo batumye nawe dore tuge ngo batumye dore none batumye yo anane ku umuziki waryoshye yo ubone batumye utuge do wo batumye do wo batumye igikubitira umuziki baramo tumire kareka yo mana yo umuziki zaryoshye yo ari kuzina ibindi yo ngo bagiye barahuhomora ucikira isebe yewewe babwire barababwira we je nabaye nahuye na Bobu mani Bobu twakubitanye no dube ni atari bomba hari abashyitsi bagushaka rero ngo uze kubasuhuza papa aragumbwiye ngo aragushaka genda umubwire ngo ndaje sha dore yo mana ye amaniga nshaka yo ndaje nyarebe yo araje barebe nakubwiye They can then deva maniga man and chaka yo hamaniga and chaka yo dashing yarebe yo do kuna jena do debira do arasohot afungo muryango gache kandi itonze I'm sorry nyihangane araje umukobwa wanjye ndimo yazi mu nzira nyihangane yo Bobu ni panga deva injambia yewe baby man, baby kuni mez. Yo, nyakuwa umeze fresh man. Yo, love you. Never kunda. Ipanga. Napuye kari pak. Yo, baba bironi ni fresh man. Ipanga muri saro. Uga yizanya kuchi kwa shit. Injia ambia. Ijama we. Yo we jama. Please don't fall. Muzee na mabugi yengo pisi. Kabisa mjwege muzee. Yo. Ah, we just fire now. Kabisa babwire komandiye yehe afa ho yehe wujisha ubuze wujisha nangu ufite wamujinga no gucumeze ayo komand wasese cyangwa peace man ni me amahoro kabisa amahoro yo amahoro muzeyi muzeyi nago nshaka kubangiriza ikiganiro kabisa muzeyi urumva munyi nabwiye bajye basimba ngiriza ikiganiro batangira gutiri ipanga injambia ni hatari papa wine mwembe mwaje kunzanje kinyirwe papa niwe naje kurambagiza ndapfuye yewe yewe muzeyi buretse gato muzeyi yo Never could be Tingambia, yo. Never had a woman in my wishing of a jingam, yo. Wishing Yaw Kujama, them talking, so I talk away, Bakubiti Panga Chang of a jing, or talk, yo, Rabaya Kuramajana could be. Yawe, Nakuan Yako with Taban in Gambia, yo. As I eat the chair. But it didn't be the shabba running in fetch room, but it didn't be there. Take over the shabba when you can't do any cado, you can't reach. You can't do anything, you can't do it. Hey, I want to take Cado Shakato. Bazaku was Mokoka Muganga. Yaman and I have a single Yan Zegute. Good, I have you to Shari High. Give away Yahuana Bobu. Imani imufashe gusa kire. Baruvome rushiremo naho ubundi rudashiramo je ni hatari. Muzeye sinzi ko bakiranuka. Abashyitsi cyangwa se bakwe nabo baratashye. Pinimira. Aba ni kwa muganga. Bagiye kuvura baby. Dufungura umuryango turasohoka. Muzeyi nabaje kureba baby ya kwa muganga ni fresh muzeyi iki kibazo ni kimwe ni hatari umukobwa wawe yanyweye urumogi rwinshi muzeyi urumogi rwamwishe kuki umukobwa wawe anywa urumogi muzeyi gucunga sha batera inshinge baby bite sha baby umukobwa wanjye muzeyi na fetch arasuzu abisikaso Muzi, iki. Atangira kumwandikira gacye yitonze. Muzi akunda umukobwa we. Doctor.
Are you sure my daughter is going to be alright? Tuli sele kare muza kuchira sele muza kubibirimo shiremo. Well. Komba araza bidaza bishobora cyangwa se bishobora. Wihangane. Araza gukira icyonzi cyo nurumogi twinshi yanwe. Ngoki? Urumogi? Ndi ashem. Uravuga ikintu ko amasaza yabamo giteye ibishinge? Ibimogi. Gidatu we. Ibimogi. God. Man, we... I know that dude that is capable of No, man, I just call him and all the same thing. But go send in the and maybe moji, the Miss Kamukuya, and I go to see Kuya, and I go to the Ivy for Shatter, and I go to the Kuya, maybe moji. She hands off in their hand quickly. Kuzana asanga umuntu umutwe uri kushyahana ukwe cyane haremereye muze Doctor uri kumaze umukobwa wanje dukite umukobwa wanje smoking in there uramira ngo umukobwa wanje yangwe ibimoje kurya imurenga bikagena mu mutwe stupid umugira ngo yumurwa umunwa koresha umushenza gwashu umunwa ngo yubwe Doctor anwa reka mubabarize kumubarize umunwa arahuci umba nago nago ndivuze kubagora reka mbwire rya nyakuba reka mbareka ati ngiye gukora yihangane genda nta kibazo ariko tu mukobwa bashuri feki uranje nyurambangamiye mukobwa urambangamiye bye mana narabyaye we wowe okay ntabwo amukije mu nyubako yanjye okay taba shatawa tawa bega mukobwa nkawe god mana yanjye mukaba yarababaye kubera umukobwa w'itabi kandi ntaryo gezanwa nawe naze ngo byagenze gute barakwereka one week later icyumweru kimwe gishize bimeze bite umba jama I need to suppress it umba sinzi cyangwa suppress it wane hejuru umutwe trusted you wowe itekereza nawe had confidence on you wowe ubwawe ku giti cyawe wamuginga untebye you give to me ribi ntiwankoreye ribi ntiwampaye uri feke umukobwa you put into trouble independent of everybody wanshyize mu bibazo ndi imbere y'abakwe wamuginga baje kugutwara papa hi Na, I don't know how it happened. Papa. Nago. I don't know. Nago busy, kabisa. Nabyuzi. I'm asking you. Ndima ndakubaza. After all I've done for you. Nyuma yo wankoreye. For you to. Nyuma yo ndagukoreye. Urimo nakora ibintu bitabwo ntabyuzi. Naragukujije njye nyine wa mukobwa we. Uri kuneza abantu. Papa. I've not smoked before. Nago nigize ngo itabi kuva na mbere. I don't know what in their head. Nago nzikubyeze mu mutwe wanje. Ntabwo ndabyumva. How did it get into your system? None nigutegeze mu muri system yawe. Even small dose. Nigutumwe inzoga ukanwa itabi n'ibindi. Ibintu n'ibindi byose. Ukagenda ukamera nk'igisazi mukobwa. What is in their head for life? Uri murambira ngo ndumurambeshe bwo kuvuga ibidoraga byinshi mu mukobwa. Papa nabyo na mwese. Tuti kwa mugingo. Stop lying. Cyo kumbeshe, cyo kumbeshe kabisa. Never when you call for no family. Ubwo bwo na umuryango kuntu wasebeje mu muryango wa mugingo uneze umwaka. Ngiye kugenda nkujyane mu nyubako ya teacher rero. Apigisha uburyo. Umva nibi biri mutwe wanjye. Ni wowe na uraza kubana na teacher wawe urumva? Akwigisha uburyo ugomba kubaho ukamera umuntu. Uri kumva kuba mama yapfa. Ntabwo nicyo nkura nabitestijeho cyane. Ntacyo na kimwe nicyo birahagije ibyo wankore birahagije mukobwa. Ndakujyana kwa teacher ajya kwigisha ubundi akwigisha uburyo abakobwa babaho. Izara mwirukanye namushyira teacher kamwigisha ukuntu abakobwa indezo uburyo abakobwa babaho ukuntu ibyambayeho gute ni gute ibintu nk'ibyo by'amahomvu byambaho imbaho bite ni gute byagira muri system yanjye ntabwo ndi kubyumva cyangiramo gute Tawa ndaza ku gisenyi ko ushobora kuba byarabaye nka ari haguruka biteka haguruka ne wamwa ibi bintu ndaza kujya guhangana nawe ndaza guhangana nawe ndamwigisha ikigwa urumva ntuko zongera kumenyera ndaza kuganira nawe tumwe kubera igitabo yanshyizemo akaba atumye imyese bimbaho ku papa nawe akaba barabingana gutyo ndaza kumwishyura tu ndaza guhangana nawe ndamwigisha ikigwa shandaje yahaguruka haguruka uragowe hakebo kajya mugarura haguruka agiye gukaraba rero subuye subuye morning haguruka agiye gukaraba sin habari bimeze bita afata indoba itiga ayitereka ku ruhande amaze gutereka indoba ku ruhande rero ucungereza witonze umukobwa araza sha atwaye akantu ntazisha ucunga neza araza gucunga sha neza harimo urusenda rwa rundi rw'ifu rumwe rwiza cyane rwifu shaho cunga do urunyarwanda rwa rundi rwifu mbye ashyize he mu mazi haguruka agiye koga
Aguruka kati nyuma ntazi sinabari aranavanga mbye. Mumazi haguruka mbye. Arangije gacye yitonze arigendera. Aguruka goga kwiga ikigwa nakubwiye bagiye hehe. Sha afashe isume giye gukaraba. Ahantu hose hari umwenge ku mubiri. Kurusenda sha nago bikorana ndakubwiye. Yaba ari mu jisho muzuru mu kanwa n'andi nkawe. Bana bakuru kuri miraha. Ehe. Baza gutega amatwi. Yewe. Umbinduru. Umba. Umbinduru. Yidap ndapuya. Mana uwa wa azot. Ndapuya we. Ndapuya wa jama. Ndapuya jama. Muzera. Ya uvi kecho lusha. Upa ndapuya we ndapuya muzayi. Ichi. Na kumbizi muzayi eko gandore. Wajangwe huye nisusa. Isusa ya muri. Uwa ni bimeze kutuza. Muzi na andi mazi. Muzi na mazi akaram. Sile bobo sana mazi. Mulete muzi ndapuya. Muzi ndapuya. Uishko ni kisha. Uishko ni. Muzi ndapuya. Wena uvi muzi. Nimo ndapa. Baje kuza. Wetu sunga. Dotele wana unuhurewe. Afata mazi. Asubira mu gikoni mo nani. Afata urusenda rwa rusiga. Asuka mo wundi wusha. Urusenda rwa rugize gute. Rwa rusiga. Amaze gusuka mo wundi wusha. Azana n'urwa rundi rwa mazi. Rwa rundi nyine rwa mazi. Nuko. Akabanga. Asuka mo n'akabanga. Gusuka mo n'akabanga rero. Ubwo rero havanze kabiri. Aye ugakemurira rimwe nakubwiye. Haguruka afite ibibazo. Azanira haguruka. Ehe. Ajya muri douche haguruka. Yena puya none wowe. Muze none urabizi none ho. Yikubye umunani muze ndapuya muze. Muze ndapuya muze yanga ndapuya haguruka. Mumbira munzira. Awi. Yewe. Wiki kibazo. Ntago mbizi. Ajya mu gogo yagiye koga. Numba rimana zindura simbizi kabisa. Basa nk'umuntu ngiye gusara. Ari kibazo mu mutwe. Umuntu no ibyiza. Stop this stupid behavior. I will send him straight to the sakati. Umuntu n'amo ka atata simu mu gogo ari gukora. Ndamwirukana abana papa mumwirukana nyine umuvana. Iki kigezo kiza kabisa. Reka mubwire. Papa yatinye nawe. Nahagaba atakaho nyubugo rya fite. Ndamwirukana mugende mu giturage. Ehe. Ndamujyana mu giturage umukobwa nawe yatagabanye ubugo rya fite baramujyana kwa tico yabashaka atangira guseka shariye ndugado yiza yisekera subuye rero subuye moningi mu gitondo kare ucunge haguruka yamenyereye abantu ubu ni ugezweho jama name kina fite jama zana igisinga cya kindi cy'umuriro kimwe kiryo cy'umuriro mbye akubita ku muryango w'umuryinga ryamye cyari kugishyira papa akaba ari wuza mu gitondo agafataho mbere na mbere urumva papa ukabanza ukamuhambye uzi kubuhemukiye umuntu urucira ntuza rugatwara ntuza urucira mu kantuza rugatwara ntuza filimi iraha nakubwiye afata urutsinga mbye akubise he uriye burize ukubita urutsinga muri prize rero haguruka ziraryamye Omana. Aku luka zirar jamnya, subuh ini aku beraca, tujuan masa ini jolo. Ije yasha, bete mbande mpate kuri tiza gache rumba, tiza mje gache. Kiza gache. Haleluya mana wakoze kundinda mwijoro reka banze fata tiza mye umuntu ngiye gupfa umubona kare tiza yo umugongo yo haguruka banze nkure haguruka urumva mbanze haguruke urumva banze maguruke mye urumva maguruke tiza maguruke tiza maguruke mye urumva reka nkubite tiza pompaje rimwe tiza maguruke ndakuba mugufi maguruke fiche. Haleluya amena manu ushimwe mwibuke ku muryango bakubutaho amashanyarazi umujinga yo araza yo apataho ishanyarazi rwo kubutura umujinga hakuno biramwereza umujinga ishanyarazi agwa hasi
gucunga nyuma y'igi amashanyaza aragwaga sura kabari keza nyuma y'igi tayari barukuntu yabaye barukuntu yabaye yaragiye arashirira mbye arashirira mbye byabindi bitambye sagakina bari gukina se biba gakine tu natwe tujye mu nyungu uko bagakina tugaruka kwa muganga haguruka Ebrete wewe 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 kunye chikunye baragiye baguhomera umujinga baramuhoma mbye ahantu hose mbye uko bwari kwisekera muze yababaye shumushurangirije pipi muri murangira muri kumbangamira mwembi shamusha muze muri kumbangamira kabisa yo yasete yapfuye parareba bise shaka uri gusekuka kwibuka mwenyura ukuntu bite ihangane ihangane mwana muto yenda pfuye rapfuye ihangane mwana muto ihangane Hallelujah, amen, hallelujah. Thank you very much, man. Urakoze dagite, urakoze muganga we, urakoze cyane. Gusa uyu murezi sinzi. Yewe deba. Look at yourself. Irewe wa mujinga, ugize kirebe du, ibintu byose biteje. Yewe waje witonda. Look at yourself. Irewe nawe. Undari gusa. Let's say for you to be to go and play with electricity. Yewe mujinga rafi ibintu byose witeje kugira ngo uve hanga uke kwa muganga mucenze. Batangira do kuvuga byanze. Ucha kubwi cyo mujinga. Papa. Papa. Every time. Buri munsi kabisa buri gihe. If he is not playing with TV. Agahora kuri televiziyo, agahora acomeka muri radio n'ibindi nk'ibyo ngo bizakwiza niyeri. Na mpamva atasha. Akajya mu gikoni agacomeka za kwiza niyeri. Na uru nitekereza nawe. Umujinga nk'uyu nguyu akugira ngo ajye gukropa inzu no kugira ngo kubura biki ajye gucomeka ibintu ngo arebe ibintu nk'ibyo. Wa mujinga ntabwo nzi ukuntu bihenda cye. Papa. Papa. Ere kuzamweze mu cyaro mujinga. This boy is too stubborn. He never changes. Uyu mujinga atawe gushya mu bibazo ntagaze igira hagarika. Abwo shifite kizo ni cyiza. Ndaga ndagukuta mu cyaro sha naguta mu giturage. Sha. Okay. Sha ni namara gukira. Ndabuza mwiyohereza. Ndamujugunya mu giturage bose ndaje nkwereka. Mureka banza kire. Sije muri kumwe nawe. Yeye. Muri kumwe nawe kabisa. Papa uramunsigiye. Uramunsigiye nkwereke. Sha munsigire sha. Cyabara gutu noho ibintu bagukoreye wapfuye papa bayi ariko urakoze ko munsigira papa bayi sha papa barakunsigiye we wapfuye bakusigiye nawe umuntu ugiye kukwica bundi bushya mwana nubona useze papa se bumpumbe rero nenda pfuye urapfa urete sha urete nago urete sha nago urapfa urete nago urapfa bumpumbe ukuntu umeze umva nawe umva nawe umva nawe umva nawe nago urapfa urete uraza gupfa urakobere twa dabo yewe umba naha mugiye ngumba naha uraza gupfanya mu ihangane urabupfa urabupfa ihangane bete mwe rutu mwumbishe bete mwumbishe dagiterarana yewe iki kibazo ra ufite iki kibazo uriya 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 ntaki ntagavuga ufite iki kibazo uriya iki dagite nyine bari marababara ihangane nakuzi yarasaza uwo kiraseka nyamara ndi shameze n'abarenda guparambura ramba ndakara kunyica kunyica ndakara kunyica bagituri kunyica nyoma y'amasaha rero uko amasaha z'icuma barakwereka umwaka ukwezi kumwe gushize one month later ukwezi kumwe araguruka ye yaguruka ehe daguruka ariko byaguruka harushina umeze gutera ndimo ndimo nagenda mera neza gake ubwenda gusa gake gake ndako ndashonje sawa Ijama yewe ijama ijama umba mu jama u yego papa haguruka rashonje buki yego genda I'm going to the office now yego birano no hanga ha sure prepare something like genda ukorere haguruka icyayi amagi great eba ni nyama ziryoshye zazindi zizahatari and butter na matumuhe byose urumva mbega umutekere nk'umwana mutuye kuburyo aryoherwa mbye imireti amagi wanyumvise kuri bambwiye se ku mureti kacyayi urumva keke ko bakubwiyesha uzana imigati turiye amajinwe nta kibazo ndarwaye urumva nzongere ndwakomeze ndwaresha amata yego mureti mbye muzihajya ku kazi atatanze komande ya mata n'umureti mbye ubona uginga nawe yicaye azi ko agiye kunywa amata n'umureti mbye filimi iraha ehe yatsa imodoka agiye mu kazi amata n'umureti mbye asize abikomanze filimi iraha
Amata n'umureti imbye do bazanye isosi ya yindi y'injanga mbye bazana umuceri utavangiye yayizyotiyamba iki niyo cyayi cyawe n'amagi ntabwo si jama ntabwo byumvise do ayo mazi ngo niki cyayi amagi bakubwiye ngo amagi umureti uteke byose uzana amata mwe nk'umwana cye kuki uri kumenyera akosha eh Look at your mouth. Iri ba mushenzi. With which mouth will you eat the tea and bread? Wize kuburyo wa yenuka gutekira icyayi nka guhana umugati urumva nka utekira imireti wa mugenga wize ngibize. Ombi hangane riga. Papa yakugiba ibindi bikintu ntekeje. Ngoma, I can't eat it now. Ije mabi nako mikeneye rwose ndakwinginze mbabarira. Yo. Ubuze ngo ki? Ubuze ngo cha mugenga uri gute ubuze ngo ki? Ije mabi ukoma gukora tipe yakubiye ngukore muzeye yakubiye ngukore cyane. I don't have your time. Naje cyawe mfite amushenze. If you want to eat. Uje akurya. Go ahead. Komeza urye. But if you don't want. Nubi tino mara kurya. Uterije ngo ubijyane mu gikoni. Ntabwo nzakwandurura mugenga wese cyane. Ibyo umundi numara kurya utuke. Baba kaya baba vuba. Ah, you should give get it, not the one thing. No, this is a good baby. I'm going to eat this now. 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 You saw you are rubbing your eyes and feeling sleepy. Unless I go and get a good singer, unless we're serious. But I'm suspecting you. You saw you are not pregnant. You said you're a common girl. I have seen that I have three common tasks in the middle. The bag of a dozen sleeping tablets. I'm going to get a good name in the room. I'm going to get a good name. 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 Ndakubumbe ngo aryanye mu ntebe yewe ndati wende bafosokoto eh niya mama musha kubera ahantu ni hatumye taryama ahantu reba hanakora eh nakuvumbe sha imani nkumugisha nakubonye bavuze ngo nago naryanye kubera ahantu ni hatumye taryama sibyo nakuvumesha ahantu uri kumwe ngo ntagatwite ahantu wamenye ngo biri kumbwira eh nakuvumbesha ahantu hatumye taryama eh warayijoro sha nakuvumbe kubera ahantu sha amasazi nituma uko amasazi nituma ni gukurikira neza witonze urebe noneho tugeze mu nyungu mbye tujya kunywa jini ehe umukozi ava yewe n'abasuhuje umeze neza ra eh byiza ndagiye ariko baramuteka sha akimara guhita That is the kind of person we have at the house. Never know your name because the fit never have that in your chance. I was going to go home with big home with your car, with your corner, my shiny room. I came back at your Mugaria and we said, a Canadian Muchimore, Luxungato, Pasu Boros, Zana Ruvanya. Tungeneza witonda do. Rwarundi rwa originari rwarufunitse mbye. Avana mikinini, ibinini ntako nzamazina yabyo abantu bakuru. Sije kubita mu mazi, bamuna kunyishira mu mazi ugasomaho. Ahekenyaho. Bamara kunyishira musha, uyitujya ahantu bita hahandi urumva. Hahandi, ubu nabatinze gato kukivana mu kanwa.
ahano yaje ni uhazi muri make ahitahura na Bob Marley yamani nuku basinzira mbye ucunga dukisanga yaje kigera mu mazi kabanga yaje bari kunywa ehe sister mba mushiki wangire ngubwiye mvandimwe wange ginona urabona noneho ever since that Abuka, our husband is pulled off. Uko byamera ko sinaguka nk'uko umukozi wacu rero muri nyuma. Cyana nge nabo turi gukina kabisa nta mukino dufite. For that Abuka. Abuka ntago munsi. Little thing. Ubu cyaka ntago ari buri. Jewe ndimo ndamwigisha ikigwa. Ndamwigisha ikigwa mye urufu amenye haguruka kabisa. Amenye. Ndashaka gusobanura ikimwana. Urete sha. Ah. Yewe. Have to wash your mouth. Kikaguye kugenda ariko masageze yancitse kabisa ihangane. Turaganiriye gakimwe ihangane nakundi nzagaruka nkurebe. Ariko jire kanyimare nacyo basi rekanye gutekera papi byo byo kuryana nakundi nabigenze ari bya saa 6 eh hakandi umeze neza ugira ibihe byiza kandi ugira ibihe byiza kandi wakoze kunsura kunsura n'ukuri ugira ibihe byiza abantu ahwi bantu shimwe waguruka basi zeji haguruka nawe afite ji yakoze ikinini haguruka eh uramu baby amenyera abantu nkahaguruka shabicaye umujinga duyirasa nka jiri muri salon mbye ngushiramo cya kinini birasa fresh umubeba tete ibiryo bya papa ari buze kurya saa 6 iziji ko zisa iziji iziji apata jiri mu gikombe asomaho kuri ji iri mu gikombe amaze gusoma kuri jiri utunga neza afata imwe yazanye asuka muri ji iri mu gikombe kandi yitonze mbye byose ishyiriramo birasa sinahabari aravanga gake yitonze amaze kuvanga rero yego ndaguha ndaguhasha ariko usinyweye gakera wasubira kongera nkamwe leke mvangire umbuhuramwa wumbe tureka mvangire uryoherwe ndatibitse shaba gikombe mu mujyane mujyane mbe mujyane mujyane mbe mujyane yo mujyane umukobwa yabwiye se tinge nago njyanwe nka pasinya nco ebana ntago njyanwe ibintu by'ibitabi imana yamaye umugisha afatiraho kararyoshye mwa arongera afatiraho ibintu biroze biryoha biryoha kubi ikintu kirove ujyaho rimwe ugahita wumva ushaka kabiri gatatu akimara kunywa iyo imvaho shanditse twasomaga reka njye kuyibika ubwo kaba katarakugeramo gake afata ji isigaye ibikombe guhaguruka ariko guhaguruka agenda nta kibazo kugera mu gikombe tuvuga imbabura ku izina ziri kwaka hariho n'ibintu kuzamura igikombe ngo gishyire hejuru biranga atereka yo nibitotsi we ifudu chop kuyanga rebe muri chop reka sinahabari ntabonamo reka ta imba ushye cyangwa urorere ushye cyangwa urorere atangira kwayo yo ibitotsi mana yo ibitotsi we do reba ku izina yarido ziri kwaka nakubwiye Haleluya. Ibitatsi byishumuntu. Araryana. Amasazi agenda zirituma umusazo zirataha. Kuko umusazo yagatashye rero. Atangira ariko ibintu ndikuma mu nzu. Ibintu mu nzu. Basuze. No muntu sinzi kundi kuma mu nzu hameze kabisa. Ibintu byashiriye bikaka ni byashiriye. Ni televiziyo ne ekrani nini na ni radio batwitanya nako ndi kubi ibintu ngi ibintu byashije gutya abari bumbe batetse ibishimbo ni ibiki cyashirira yewe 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 ijama yewe mujama umujama sina habari nazi ngo byagenze gute kugera mu gikoni yo jama yo jama mu gikoni ibintu byashije byagiye biranuka mbiye biragenda bikubera amakara muze ararya iki noneho filimira ejama barayirukanye tu narakubwiye ngo ndakujyana kwa ati turapinga ejama ejama barayirukanye tayari byanutse dore umwotsi dore umwotsi mana we
this stupid lady want to say? Who was in the kitchen on the corner? Yedatawe mana we yasinziri baby lady on fast food girl tekize na umukobwa nkuyu nguyu mukuru kuje binakora yegujijiwe yo mana we kwa mujinga mujinga byuka cye byuka mujinga uda rutu makiche urima kuzishimi gikoni we mu gikoni papa eganisi papa I don't know what the... I'm going to be in a cozy. No, I'm abusing your mother. I'm abusing the corner. I'm abusing the fire. When the baby looked at the fire, they are banning. We're coming out to the house. Papa Mucci, Papa Mucci, Papa Mucci. Papa, get that away, Papa Mucci. We're going to need what you and not take the police. What's the police? Give it on. Janze, Janze, whatever, whatever. Can Papa in GM had the phone? Where at the shop? Bafunga Bacham, we change the talk. Wonder what you want to say because I see a ninja in the exam. Kugera mu gikoni yo atanye gukorora byabaninzwe nakubwiye byabaye fire ku mugani wa muzehe ati ibintu byabaye fire papa mana we ibi ni gute byambaho atangira kurira yatangiye kurira nyamara niwe wahanganye n'umuntu atashobora none ndore ingaruka kugera zimugeraho urakoze sha urakoze mukobwa wanjye ni urano ndumuralira sha uje hanga ari muralira unango kurira byake muri bazo byawe nango kurira byake muri bazo byawe sha haguruka nkubwira hano ngiye kukujyana daddy please nice to have me again papa ndakwinyize baba nani bakubizongera kuba unango ndakujyana mu mwanya wa tite wawe urumva ajye kudunda kwigisha ikigumenye uburyo wakura nakundi wabigenza papa nago nagenda nari kumwe nawe nago nari kumwe nawe nago nabaho urumva ariko niko nyigomba kubigenza kugira ngo ukure nyine nabihisemo mukobwa urumva ubure cyarinjije com serial kenji's house nena ngo none ndanye mara kujyana uraze kuba umukobwa mwiza muri nyumunyuza nuzaga kuri umukobwa mwiza muri nyubako papa tica n'umugome nago najyayo tica n'umugome muzeyi nago najyayo muzeyi tica n'umugome nyabari ibintu byashiriye shaho barakwereka dupakiye rero tugomba kujyana mu baby akajya kuba kwa tico bajyanye umukobwa basize ibandi gabo etu akemuye ikihe kibazo turimo iraha hari ugukemura ibibazo witeza ibindi ngomba amagambo yewe haguruka Apple car. Yeah, I need a madam. I'm going to take care of the house. Was that with a Kunuba Kurum? How many commissioners? Papa Umujan, Mujan. Mamma, you for a cozy. Papa is a Kurama and half a minute to me. Truck my instrument has an honor. Hangan. Here we hang on. We hang on a kind of large. Give us some Zakuere coming. Yo, Zakuraiko Kujani. Those Zakuere Zakuraiko Kujani. Papa Bai, Samujan is a Mugaret to Mujan. Ubu inzu bayi musigiye iminsi ingera kuri ngahe iminsi cumi muze adataha ugaruka hano rero hano mukabare mubwire muze agiye muri weekend rero agiye kumurafa iminsi cumi urumva ndashaka dushaka kubwira dukorera amafaranga mbye ngiye dukorera amafaranga yatanze mwana tugiye gufata abantu tugiye tubaza tugiye kwigira hoteli tuikute hoteli tumara kwishyira mu hoteli nda jeje no condition is something bomba nako sinzi ni makonde suru uzi tanze ayo ata konde cyangwa nyako kuri abantu baze bakaryama cyangwa ni kono sa 2 minutes 3 days bomba bose bazaba mari iminsi 2 iminsi 3 iminsi 4 bomba bishuye amafaranga ibintu bidohe bazi wanje kabisa nta kibazo kirimo dore kiyo gato kirangana nawe inzu ya bosi boss agiye kujya muri weekend abane iminsi 10 inzu ya boss tugire gute tugire hoteli mu gihe boss adahari turi turimo turi ijo sio nini dore uko ningana
Ubwo tayari ni forme twaziguze yabonye umuntu baresha umuntu baresha Eric mutuye kabisa ni original. Mike Karim. Umba reka shade umba nge ntago mpagera hagarara ku rutugo rwanje kimanike. Hagarara ndakuzi wowe ibiro ufite ni nk'ibyanuza ntagano ugiye urumva. Ano mutaresha nka kingi mwese tivaza. Haguruka sha. Haguruka we haguruka. Haguruka sha ukizamure. Aremera hagarara kabisa. Umba zamuri cyapa kiraho icyapa. Kimenyesha ko dufite hoteli nshyashya iri private kandi urumva kanditseho ngo uke soma neza hoteli private paras hoteli yo mu rugo urumva ibyuma nibiri furi ni byinshi yego sha private paras hoteli yewe homi watu afite ibyumba bya atari from who iki nindi ngidi from home kabisa yawa sawe kabiri karibu hoteli wa muze muri hoteli karibu eh baze yego ni baze sha baze muri hoteli baze kabisa bareke baze muri hoteli karibu muri hoteli yo ni baze muri hoteli aha Ebasha inzu ya muzeyi bagize hoteli batangiye ku ibintu byose gutegura mbye imyenda ni forme baguze so baresha umba umutse kwashitse baje abahitse cyabwirika ibinjire baricara ashaka abakoze bo muri hoteli yewe batangira kugenda nkande nago ni umuvuga izina abashitse tugiye kuryama nezerwe umba imure muhawe ikase none rebe data we This looks like somebody's house. What is this? This is the corner. You're not going to get a hotel. This place is fire. You're going to get a new condition. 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 So how much is the room for? Nene si ichumba nangemu na chishura la? Waru. Ichumba? 2000. Nibi humbi bibiri gusa. Jama naira. Bibiri jama naira kamisa. To stay for 3 nights. Nene nishaka kumana yuka majura tatu. Majura tatu? This should be 6000. Ugo mwana za kushuwa njine. Ok. Itaanda tu kamisa. Hey, kambishule sha. Kambishule. Bishule. Bitaanda tu. Ichumba bundi. Turjoshe. Turyoshe. Tawe. Ndabi tanda tu sha petit. Come on, show us our room. Kandi nuna tujina ure, tukere kichumba ko chimeze neza. Ah, no problem. Udiga. Bamuze mbajane sha mu chumba, uba babere kichumba, uba. Ndashe mbere kichumba, uba ugende batekira ibyo barya. Kabisa reba toto, reba tu. Sore. Ni agenda nka zi neza, ni uzizi. Cyangwa zi biti. Hafa. Eh, yaho kabisa. Ah, ama flanga ye kuyarya maflanga ama flanga za guye ama flanga kabisa ama flanga yeyeyo ama flanga za ryo kiyo ama flanga eh yo bono muziki bwa mafranga ama flanga ama flanga ama flanga yoyoyo ama flanga yewe nene unda fataho kwa mujinga uri mu bikira iki uri tuno mura ko kiwa mushentu Jangan macam kurun tu cila bahasa kibar jauh amos cendera kau tu ni macam orang yang kau punya manusia rumah. Kau jenis jenis. Ni aku jenis kau tanya macam ni kau. Irukang ngan cie, irukang. Jangan tu cila bahasa kibar jauh cie bahar jauh. Irukang ngan cie. Kamu tinggal with change kasih kau. Cie. Hari char. Ya macam apa? Jangan pion. Kamu tinggal tiri hotel jangan tanya kau cila bos abang dekau taza. Yo mafranga tu layar dia. Arwah komander. Arangjara komang. Arah komang aku bawa tiga panggu. Ako manga ngoba sigipango kufungura yabakiriye shakarimu mukiri. Bari ikindi cyuko. Gutunga yo muzeyi. Uba wigenda ugenda kuba hagumaho kubera iki? Wigenda muzeyi. Wambye kutere buzuri muzi. Ndwane ntora kuzimu cyose nkazi nyuma y'icumwe cyangwa nyuma y'ukwezi amza. Iwa si wange naha. Umba naga ko kuba kubigenda kuguma iminsi 10 gashira. Fata mwishuri ryo gukora muri hotel. Fata mwishuri ryo muri hotel ryo kurara yigenda ngenda muri hotel ukaba. Tiye nasi yese subira yo. Uri mwambye wa munyinga nyanze subira wambye mu nyubako yanjye. Nani soni? Sabar katurebe. Oya muze bwe naha ntujya. Muze wigenda hano hari ibintu ndi kukumwe bihangana ibintu biri gukorwa mu cyo wa mugingo. Yenda na yuhasaka. Oma nyine nani uri kukumbya naje cyo ufite muze genda. Ko tushunga neza gutoze gukore mugore. Yewe. Umba mu mugingo. Come clean up the room. Bino haya mu gusukwepe mu cyumba mu mugingo. So ucunga service ya mu rugo. Bino kampe mu cyumba harasa nabi sike. Yambaye igitenge shaho. Yo. Matuwe. Umba nyinga mu nyubako yanje yambaye igitenge. Muze yano. Nani agura kubwiye muze? Ari makazi bimeze neza. Ubwo amafaranga arimo ari ishyurwa
nyishiye mbiye rumba wa munyinga munyima kuyaje muze munyima ku kidata wenda pui muze ufite cyozo ko bano ndi kubyina cyane umba mushenzi nimane manda ndimuje baga nkora pundi bane kukureka winjira muze ureka bese tutse bate mwana bate bate katoni bese bate mwana ndekura urajya hina hantu njya muze nawe muze wikwinjira tuka mushenzi cyane munyima kuyaje wagize hotel muginga wagize inyuma ko hotel yinjira mu ndani Mugunani soni, shanani soni, wasangana mu cyumba cyanjye. Akatira mu cyumba cye shayitonze. Gucunga neza bari mu cyumba, abazibikana, birimbiri bajinga, inyubako y'umuntu umusanze, muza mu byumba by'umuntu mujinga. Bati sanaho bajinga babiri, nabo basohoka mu birimbiri kabisa. Birimbiri bajinga. Dore birimbiri, abo bose bari bari muri hoteli, abo bose bajyanye cyose ngo kubita ipanga mushenze. Muze barete muze rero tutanyica muze. Muze utanyica muze utanyica, ndega ngo kubita ipanga. Ukubita ipanga. Ukubita ipanga. Ukubita ipanga na mujinga bati ngukubita ipanga bega ngukubita ipanga mushenzi ufata inzira nyikagira hotel uti nakubwiye abantu bakuru ini ngo ni bitrasi kwari baga green snake iki cyari kabiri hamwe na video king udacika zikurikira abantu bakuru ni revolution ni utundi turacyaza ndabize bamuri mu nyungu abakunda cyane bagiye murabeho gusa mudacika izindi zikurikira akuruka But you know just come on. I'm okay. Now I'm for you.